Ubu se ubu cyangwa se ni amaso yanjye se nahumye cyangwa ni ibitotsi bikindi mu maso? Urumva? Ijoro ririmo amateka. Reka tujya kuvoma. Humura, nzaguye kugutuza no mu ijuru. Rivuga rivuga ku gihugu cyanyuze mu bikomeye, ariko kigahaguruka. Amazi yamenetse aha ngaha muri iyi nzu yavuye hehe? Kandebera. Ababyeyi. Cyangwa se injerekani yanjye yahiye? Ejo hashize. Umukobwa wanjye arananiye pe, arananiye burundu. Ariko Mana yo mu ijuru, uzamumpera igihano kimukwiriye. Guma hano, ndagusenze burundu gasubirwamo. Waba uransena mu nzu yanjye, uransena mu nzu yanjye. Wananiye wa mukobwa, yarananiye, wagahinda akana kenda kuzanyica. Imisozi yacu iracyavuga, inzu zacu. Ubu aha hantu muri uru rugo biba bimeze gute? Ubu se ubu cyangwa se ni amaso yanjye se nahumye cyangwa ni Mu mitima y'abana bato, nubwo ari.